Muraho bavandimwe. Rero uyu munsi tugiye kuganira ikintu cy'ingenzi. Mbere yuko dutangira kukiganira, nabanza kubibwira amazina yanjye. Nitwa Faustin Kayinamura. Nkorera hano kuri Seaford, nigisha Icyongereza. Rero tugiye kuganira ku kintu cy'ingenzi uyu munsi. Dukunze kuvuga ngo ibintu byose bitangirira mu mutwe. Iyo mu mutwe hameze neza, n'ibindi byose bikurikiraho, ubuzima bukagenda neza. Niyo mpamvu bitewe n'igihe turimo mu mwaka hano muri Amerika, by'umwihariko muri Kentucky, muri Louisville, turi mu gihe bita icy'ubukonje nangwa bita wenda igihe cya winter. Rero tugiye kuganira ku bibazo bikunze kuboneka bitewe n'ibyo bihe turimo. Ingingo tugiye kuganira uyu munsi niyo bita seasonal depression. Mu magambo y'Ikinyarwanda wayita ni ka gahinda gakabije kaza bitewe n'igihe runaka abantu barimo. Nicyo tugiye kuganiraho. Ni agahinda gakabije abantu bagira bitewe n'impinduka z'ibihe. Hari abakunze kugera ku gahinda twavuye mu gihe cy'ubushyuhe twageze mu gihe cy'ubukonje. Hari abakunze kugera ku gahinda twavuye muri icyo gihe cy'ubukonje twagiye mu gihe cy'ubushyuhe. Rero ni ikintu gikunze kubaho, niyo mpamvu ari ingenzi yuko tubiganira, cyane cyane ko ayo makuru tudasanzwe tuyafite, kuko twebwe abenshi aho dukomoka ntabwo tuba tugira izo mpinduka nyinshi. Hano muri Amerika tugira igihe cyo kuva mu bukonje tukajya mu bushyuhe, ndetse amasaha agahinduka ku buryo amasaha y'umunsi ahinduka, aho umuntu yagira igihe kirekire cyo kuba hari izuba kikagabanyuka, hakaba hari igihe kinini hari ubukonje. Niyo mpamvu tugiye kuganira ku icyo kintu. Ushobora kwibaza ngo ni ukubera iki dukwiye kubiganiraho? Impamvu yo kubiganiraho ni uko gusobanukirwa icyo kintu n'ingaruka bigira ku mitekerereze ya muntu bituma ubasha kwiyitaho hakiri kare, bituma ubasha kumenya ngo ahari niya ndwara bavuze, reka nshake igisubizo, reka nshake umuti hakiri kare. Bituma ubasha kumenya ikintu runaka uri buze gukora ubonye icyo kintu. Ushobora kwibaza ngo se ibimenyetso ni ibihe? Ni ibihe bimenyetso biranga umuntu wagize iyo ndwara turimo turita ngo ni seasonal depression? Reka mbibutse, ni indwara y'agahinda gakabije kaza bitewe n'ibihe, bitewe n'igihe cy'ubushyuhe, bitewe n'igihe cy'ubukonje. Ni iki kibiranga? Ikintu kizabikubwira mbere na mbere, ikintu kiranga iyo ndwara ya depression muri rusange, ni indwara y'ako gahinda gakabije kamara mu gihe cy'amezi 4 kuri 5, na 3, 4, 5 kugera kuri 6, akamara icyo gihe kinini. Ariko si n'iki kiranga ku gahinda gakabije? Uzabibona nubona ibintu bishimiraga mu buzima byatangiye guhinduka, uzamenye ko icyo ni ikimenyetso cya mbere kibiranga. Nuba ukunda kuba hamwe n'abantu, ukaba uri kumva iki gihe udakeneye kuba uri kumwe n'abantu, ukeneye kuva mu bantu, icyo ni ikindi kimenyetso kibiranga. Nutangira kumva ukumva ufite ntago kwa kundi wagufite morale, wishimye, byagabanyutse, icyo ni ikindi kimenyetso kibiranga. Nutangira kumva uri kugira ibitekerezo byo kuba wakwiye ku buzima, icyo ni ikimenyetso kibiranga. Niwumva kuryama kwawe byabaye byinshi cyane, icyo ni ikimenyetso kibiranga. Nubona imirire yawe yahindutse, icyo ni ikimenyetso kibiranga. Ibyo bimenyetso byose bikuzaho ku buryo bihindura uko wari ubayeho mu buzima bwawe, ndetse bikabihindura mu buryo bubi, mu buryo bw'uko udashaka kubikora, aba ari ibimenyetso biri kugaragaza yuko imitekerereze yawe iri kugenda nabi. Nk'uko nabivuze rero, ubwo ikizakwereka yuko bihuye n'ibyo turi kwita ngo ni seasonal, ni uko bizaba byaje mu icyo gihe, mu gihe turimo turava mu bukonje tujya mu bushyuhe, ukabona ibyo bimenyetso nibwo biri kugenda biza, icyo ni ikimenyetso gikomeye. Nangwa turi kuva mu bushyuhe tujya mu bukonje, aho twaba turimo turava hose, ukabona ibyo bimenyetso nibyo biri kugenda biza, icyo ni ikigaragaza yuko birimo biraza. Ushobora kwibaza se n'iki kibitera? Ntabwo mu by'ukuri siyanse igaragaza neza ikibitera icyo ari cyo, ariko ivuga yuko kubera igihe cy'imiryamire yawe kiba cyahindutse, ibyo bishobora kuba byaba ibyakongera iyo ndwara, kuba iyo ndwara wayirwara. Imisemburo y'umubiri, hari imisemburo yacu tugira iyo turyamye turuhutse. Nanone mu iki gihe cyo guhinduka nayo irahinduka. Abashakashatsi bavuga yuko ibyo byose bishobora kuba byatera izo mpinduka zo kuba byakugeraho. Ushobora kwibaza ngo tuganira ibi ngibi, ni bande bafite ingorane zo kuba bagerwaho n'ibyo bintu? Mbere na mbere, abasanzwe bafite ibibazo byo mu mutwe nibo ba mbere bagerwaho n'iki kintu. Nimba usanzwe wenda ugira agahinda gakabije, uri uwa mbere ushobora kuba wagerwa nabyo. Niba usanzwe ugira izindi ndwara ariko zijyanye n'imitekerereze, nawe ibyo bintu bishobora kuba byakugeraho. Impamvu ukwiye kubimenya ni uko kubimenya hakiri kare bituma ubasha kuba wafata ingamba hakiri kare. Abandi bantu, ubushakashatsi bugaragaza yuko bifata igitsina gore cyane kurusha igitsina gabo, ndetse bifata abakiri batoya ugereranyije n'abakuze. Ubwo n'igitsina gore abakiri batoya ugereranyije n'abamaze gukura nibo bafatwa cyane. Ibyo kubimenya, nk'uko nabivuze, ni ingenzi kugira ngo nubona utangiye kugira ibyo bimenyetso umenye icyo ukwiriye gukora. Nk'uko nabivuze, ingaruka z'ibyo ngibyo ni bya bimenyetso, ni uko uri butangire kuva mu bantu, uri butangire kutishimira akazi, uri butangire kutishimira inshuti zawe, uri butangire gushaka kuryama mu buriri cyane. Birarangira bwa buzima wari ubayeho uburetse, ndetse bigera ku rwego aho abantu n'akazi bashaka kuba bakareka bitewe n'icyo ngicyo. Umuti ni uwuhe? Ko turimo turavuga iyo ndwara yose, wabigenza ute? Umuti ni uwuhe? Iyo ndwara iyo yamaze kugufata, yagufashe, ukeneye gushaka ubuvuzi uko byagenda kose. Hari ubuvuzi aho uganira n'ababishinzwe, bakunze kubyita therapy. Uragenda ukaganira n'ababishinzwe, bakaba bakubwira uko ugomba kwitwara mu gihe nk'icyo ngicyo. Hari aho bigera ukaba ukeneye kuba bakoresha imiti, ugakoresha imiti kugira ngo ibashe kuba yacalma ya situation yamaze kukugeraho. Ubwo ni ubuvuzi bushobora kuba bwageraho. Ariko se mbere y'uko ubwo buvuzi bunagerwaho, ni ibihe bintu wowe ushobora kuba wakwikorera kugira ngo wenda wirinde ibyo bintu, nangwa niba utangiye kubona bitangiye kuza ushobore kuba wenda wabirwanya nabyo ubyirinde? Ntekereza aricyo dushobora kuba twaganiraho kugira ngo buri wese urimo uranyumva amenye icyo yakora. Nk'uko mwabyumvishe, ikunze kuza mu iki gihe cyo guhindura ibihe, ndetse abantu rimwe na rimwe kubera kugira izuba rikeya ugasanga bari guhura n'izo ngorane. Igisubizo cya mbere ni uko ubonye ibyo bimenyetso bitangiye kuza, gerageza amahirwe wongere kota akazuba. Ndabizi hano muri Amerika ntago rihari cyane, ariko gerageza amahirwe yo kuza kubona ikirere cyo hanze, uze kubona ikirere cyo hanze kugira ngo izuba riri naturel ribashe kuba ryakugeraho, kuko rituma riduhereza, rituma mu mubiri wacu hikora ikintu bita vitamini D. Icyo ngicyo kandi kiradufasha cyane, kinadufasha kwirinda iki ngiki. Nimba utangiye kubona bitangiye kuza, gerageza ugire communauté ikuri iruhande. Niba usanzwe ubafite, basure, baganirize, basange. Ikure mu kubaho mu buzima bwa wenyine, usohoke ujye mu bantu. Uko uganira n'abantu niko bya bindi byose bigenda birangira. Burya abantu ni intuza, ni abantu ni umuti kuri twebwe. Abantu iyo tubafite, uramubona akaza akakuganiriza, nawe ukamuganiriza, ntumenye ko hari ikintu cyabaye, ariko aba ari umuti ukomeye, kuko bimwe bituma abantu barwara izi ndwara zikabarembya ni ukutagira abantu bari buze kuganira. Uko ugira abantu uri buze kuganira nabo birafasha cyane. Turimo turasoza, bavandimwe. Iyi ndwara irahari, nongeye kuyivuga, yitwa seasonal depression. Ni indwara itera abantu bakagira agahinda gakabije bitewe n'impindukire y'ikirere. Turi kuva mu bukonje tujya mu bushyuhe, tuva mu bushyuhe tujya mu bukonje, igafata abantu. Ese wayirinda gute? Gerageza kuba mu bantu, gerageza gukora siporo usohoke, gerageza kota akazuba uko ubishoboye kose, gerageza ubuzima bwawe ureke gutuma buguma kuri wowe, ujye mu bantu, uganire n'abantu, ubafashe, bagufashe, ubasure, bagusure. Ubwo buzima bwose bwo kuba mu bantu butuma tugabanya cyane kuba iyi ndwara twayandura. Murakoze cyane. Rero iki ni ikiganiro mugezwaho na Seafood Ministry. Tubifurije kumererwa neza mw'iki gihe cy'ubukonje. Twirinde, dusabane kugira ngo ubuzima bwacu bumere neza. Tubyibuke, iyo mu mutwe wacu hameze neza, n'ibindi byose bikurikiyeho bigenda neza. Murakoze cyane.